Mumbabarire mumbwize ukuri. Yo. Umuntu yagira urubere nka ruriya rwa Jackie w'umusazi, akajya agenda atarwambitse isutiye, bikaba byiza ra? Jackie ni ishumi yawe. Useka ataraba afite amabere. Hmm? Jackie ni ishumi yawe. Afite amabere. Ngo? Ese Oya, amabere ya Jackie rwose ni meza, wiyavuga. N'umuseka araba atayafite. Jack ari kugenda agaruka mu murongo, mu Jack no mu mwanya. Ibere rya Jackie hano ntari. Mushatse mwanamureka Jack kabisa, turi kwivugira ibigarasha. Hano turi ku kibazo cy'ibigarasha tugiye gutegera. Ibigarasha nibyo. Gusaba imbabazi kwa Jackie kumeze nk'uko uyu mugore uvuye aha agusaba imbabazi agahita aguhana. Ni nko koza ikinonko. Mumwihorere Jack yemwe, mumwihorere. Jackie niba agusabye imbabazi ahita akubwira ati: "Nunzamukiraho ndahita nkwemeza." Abo bana b'abakobwa ndi kumva nabagabira kabisa. Ngo Jackie ngo bimeze bite? Imbabazi ze ngo ni nk'iza Fabien. Oya, ni ukuri Jack ni mu mwihorere pe. Ni nko koza ikinonko rwose. Akazi kanyu mukunda mureke kwenderanya na Ariko iza Fabien zo ziteye ubwoba. Yibagirwa nk'ukwavu. Kasukuru gutanga asaba followers, basi tubimenye. Oya, ibi byana by'ibikobwa biransekeje cyane. Naje muri mufate. Hano iyi mufatiye 300, cyakoze bagufollowinze bati ugrowinga kabisa. Mufate n'iki? Ukuri ni uguhita account izamuka. Abo bantu bose bagufollowinze icyarimwe. Mufate ni ibiki, mwana? Mufate, twaje muri mufate. Mufate Ni n'iki? ibiki mufate se? None se ko abantu uzamuye batavuga, baje kutwumviriza? Kade. Arasinziriye. Ntabwo nzi gukoresha TikTok, mbabara nkoreho. Barabazi kandi wahageze. Ni ukuri ko Imana, mbabara inkure, mbabara. Yari ari kurwana no Kade, nza kuri TikTok bwa mbere nuko nanjye byangendekeye. Oya, none TikTok nta nubwo nzi, sinzi n'ukuntu nahapostinze, ni ukuri sinzi kuyikoresha pe. Wanshiriyeho ako kayemoji ko kumuseka di, yo yari ari kurwana kumvi no kurwana na mute. Yarwanda n'ukuntu amanuka. None kasuburaho, mbabara. Oya, ntacyo. Ako Kade. Mu kanya arafungura kamera. Umwana w'umukobwa bita ngo Jackie w'umusazi n'ikibere, iyo umubonye Kade n'umuvuzi w'umwihariko. Ntabwo mbabara. Urakoze cyane. Jackie Murashaka ko Jack atombokera hano, ariko Jackie. mwamuzimisha iki? Umva ko mu bana nizera ba mbere se, ibyo yakora byose ntabwo yatinyuka Kadete. Kadete ni isafu. Kadete. Ni isafu nizera. Akubeshya. Oya, nawe arabizi, ntiyatinyuka. Ntabwo uzi gukoresha TikTok. Byihorere sha. Yakubaga, yabaga n'ikindi. Nanjye umbaga, nanjye namenya kuyikoresha TikTok se? Hari umuntu ufiteho nyina cyangwa se? Kade, have, ndakubujije. Oya, ibyo nkubwira ni TikTok se ni abantu? Ngo ngamuze nk'abashukanye. Uruganda si urwabasa. Oya, mbabarira. Jack ni umwihorere. Mbabarira. Nkabona hano ibintu bikomeye kandi turi mu bigarasha. Ibaze Jack, topic y'ibigarasha tujya kwifatana inkotanyi ku nkotanyi koko, mumbabarire. Sasa unkuraho akabyara, mbabarira. Kade, nkukureho. Mbabara, nkuraho nkomeze niyumvire. Mutuzanire cya gikobwa ahubwo. Ntabwo cyagaruka, ibintu mwe muragikorera biteye ubwoba. Cyari cyagufasha, cyari cyakwikabiye kabisa. Ntabwo cyagaruka. Mba ntabwo uzi ukuntu yamujengereje, atangiye kumubaza. Je yatangiye neza. Agashaka kumugirira injajwa. Njye natangiye neza, mworohera sha, ngira ngo Iyo ugeze ahantu Amubwira ati: "Nta muntu uri bugutuke, ntacyo." Iyo ugeze ahantu mubabaza, kamera irazamuka. Yanze no kuzamura abantu. Iyo umubabaje gatoya, ukamukanda ahantu atashaka, agahita ababara, bigahita bipfa. Byahita rwanyuko, nta bintu byinshi. Vuba vuba. Agahita akwiyereka noneho wese. Ese kangaru ntabwo ajya agera hano gutamarara?